Twagiye. Nitwa Neza Elaketia, nkaba ngiye kubabwira isomo ryo muri Yohana 14 rivuga ngo: "Yesu ni inzira n'ukuri n'ubugingo. Ntimuhagarike imitima yanyu, mwizere Imana, nanjye munyizere. Mu rugo rwa Data harimo amazu menshi. Iyo aba adahari mba mbabwiye, kuko ngiye kubategurira ahanyu. Kandi ubwo ngiye kubategurira ahanyu, nzagaruka mbajyane iwanjye. Aho ndi namwe muzabeyo. Kandi aho njya inzira murayizi." Toma aramubwira ati: "Databuja, ntituzi aho ujya, inzira twabwirwa n'iki?" Yesu aramubwira ati: "Ni njye nzira n'ukuri n'ubugingo. Ntawe ujya kwa Data ntajyanye. Iyo mwaramenye, muba mwaramenye na Data. Uhereye none muramuzi kandi mwaramurebye." Filipo aramubwira ati: "Databuja, twereke Data wa twese, uraba bihagije." Yesu aramubaza ati: "Nabanye namwe iminsi ingana ariko, kandi ntimwari mwamenya Filipo? Umbonye aba abonye Data. Ni iki gitumye uvuga uti: 'Twereke Data wa twese'? Ntiwizeye ko ndi muri Data, na Data akaba ari muri njye? Amagambo mbabwira sinyavuga ku bwanjye, ahubwo Data uguma muri njye niwe ukora imirimo ye." Ndakomeza mbabwira irindi somo riboneka mu Rwanda rwa Korinto 13, rivuga ngo: "Urukundo ruhebuje byose kuba ingenzi. Nubwo navuga ibisobanuro n'iz'abamarayika, ariko singire urukundo, mba mpindutse nk'umuringa uvuga cyangwa icyuma kirenga. Kandi nubwo nagira impano yo guhanura, nkamenya ibihishwe byose n'ubwenge bwose, kandi nubwo nagira kwizera kose nkabasha gukura imisozi, ariko singire urukundo, ntacyo mba ndicyo. Kandi nubwo natanga ibyanjye byose ngo ngaburire abakene, ndetse nitanga ubwanjye ngo ntwikwe, ariko singire urukundo, ntacyo byamarira. Urukundo rurihangana, rukagira neza. Urukundo ntirugira ishyari. Urukundo ntirwirarira, ntirwihimbaza, ntirukora ibiteye isoni, ntirushaka ibyarwo, ntiruhutiraho, ntirutekereza ikibi ku bantu, ntirwishimira gukiranirwa kw'abandi, ahubwo rwishimira ukuri. Rubabara byose, rwizera byose, rwiringira byose, rwihanganira byose. Urukundo ntabwo ruzashira. Guhanura kuzarangizwa, no kuvuga indimi kuzagira iherezo, ubwenge nabwo buzakurwaho, kuko tumenya igice kandi duhanuraho igice. Ariko ubwo igishyitse rwose kizasohora, bya bindi bidashyitse bizakurwaho. Nkiri umwana muto navugaga nk'umwana muto, atekereza nk'umwana muto, nkibwira nk'umwana muto. Ariko maze gukura mva mu by'ubwana. Cyakora none tureba mu ndorerwamo ibirori, ariko icyo gihe tuzarebana duhanganye mu maso. None menye igice, ariko icyo gihe nzamenya rwose nk'uko namenywe rwose. Ariko none haburaho kwizera n'ibyiringiro n'urukundo. Ibyo uko ari bitatu, ariko ikiruta ibindi ni urukundo. Haleluya!